Yesu nashimwe. Hari ibintu tudakwiye kumva mu matwi yacu nk'abarokore. Hari ibintu tutagomba gukora nk'abarokore. Hari ibintu tugomba kubwira ngo dukurikije abo turi bo ntabwo dukeneye gukora ibi byaha. Ni ikibazo aho usanga abarokore bamaze iminsi bashaka gusa nk'abandi. Ibi bintu rero bitera inyatsi, bitera umwaku, bitera n'agahinda Imana. Hari icy'ingenzi dukwiye gukora kugira ngo byibura amateka y'ubuzima bwacu ahinduke. Hari icyo Imana yabivuze ku bintu bisa gutyo. Hari n'icyo Imana yavuze ku bantu bashobora kuzatsinda urugamba bagatsinda ibyabagoye. Ariko biteye agahinda kuba uri umurokore warasenze Imana ku cyumweru kuva kera ukiri umwana, hagashira imyaka igera muri 15 aho kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke, ahubwo ugasanga buri kuba bubi. Ugasanga kera iwanyu mwari mufite amafaranga, ugasanga wambaraga neza, ugasanga wajyaga neza, ugasanga wakoraga akazi keza ababyeyi bawe bari bafite. Ariko uko ugenda ukura ugasanga ibintu biri guhinduka, ubuzima buri kugenda buba bubi cyane, biteye agahinda. Rero hari icyo Imana yaje kubivugaho, ndaje mbikubwire. Byanditswe mu byahishuwe mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana igice cya 2 ku murongo wa 7. Harimo ijambo ryiza risobanura icyo tuzahembwa mu gihe tuzatsinda. Ariko hari ibintu dukwiye kubwira ko tudakeneye. Hari ibintu tubwiye kubwira ko rwose nta n'ibyo dushaka. Ndagira ngo umuntu wizera Imana, umuntu wasenze Imana, twatura aya magambo tubwire ubukene yuko tutabukeneye ku buzima bwacu. Tubwire ko inzara tutayikeneye ku buzima bwacu. Ndagira ngo tubwire ko icyangiro, ubujura, abadayimoni banyaga ibyacu, tuvuge yuko tutabikeneye ku buzima bwacu. Turagira ngo tubwire Imana ko dukeneye agakiza. Imana nitanga agakiza ku bana bacu, Imana itanga agakiza ku bagabo bacu, Imana itanga agakiza ku bagore bacu, Imana itange agakiza mu miryango yacu. Ndagira ngo Imana izane igikundiro ku bantu batureba, bitume tubona poromosiyo mu kazi tugira, bitume tubona umushahara utubutse mu kazi kacu. Uzi ko hari igihe abantu bakenera yuko bakwirukana mu kazi, ariko ufite Imana irinda akazi kawe, ikaguha igikundiro gituma umukoresha gukunda. Ibintu bikunda gutera agahinda, ugasanga maze imyaka igera muri 5 ndi mu kazi ariko sinshoboye kubona poromosiyo. Ugasanga umushahara ni umwe, aho nuye ni hamwe, ntabwo ibintu bihinduka uko byari kera na n'uyu munsi niko oya. Ibyo tugiye kubwira ko Imana, tugomba kubwira Imana ko dukeneye poromosiyo. Ndagira ngo nimba wizeye ko Imana ishobora kuguha poromosiyo uvuge ngo amen. Imana ishoboye kugukuraho igisuzuguro cy'abadayimoni bashyize ku buzima bwawe. Imana ifite ubushobozi bwo gushyira amaranka ku bitugu byacu. Ubwo bushobozi ifite ubwo bushobozi. Izere ko Imana ishoboye byose. Imana ifite ubushobozi bwo kugukiza, ikagukura mu ndwara, ikagukura mu marira, ikagukura mu gahinda, ikagukura mu ishavu, ikaguha poromosiyo. Imana niyo ikore. Mu cyazanye Yesu ni uguhumuriza abantu bashonje, ni ukubwira abantu bari mu gahinda, ni ukubwira abantu bahumye. Wibuke ko igitangaza cya mbere cyabaye mu gihe Yesu yapfaga. Hari umwe mu basirikare wari ukomeye, ariko yari afite ikibazo cy'uko amaso ye yahumye. Arangije bitewe no kwiheba kugira agahinda, afata icumu aragenda arikubita mu rubavu rwa Yesu. Akiri kubita mu rubavu rwa Yesu havamo amazi ndetse n'amaraso, biraza bigwa ku ijisho ry'umusirikare, ahita avuga ngo ndarebye. Rero natwe nonaha Imana nitwereke, iduhumure,
iguhumure, impumure igahumure, kugira ngo tumenye ibyo dukwiye gukora, tumenye ibyo dukeneye, tumenye ibyo dushaka. Rero reka dusome ijambo ry'Imana ryanditswe mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana, igice cya 2 ku murongo wa 7. Harimo ijambo rivuga ngo ufite ugutwi, nimba ufite ugutwi wumve. Ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero. Unesha nzamuha kujya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Amen. Ndagira ngo mbabwire ko umuntu uzanesha ibyaha, uzanesha imyaku, uzanesha agahinda, uzanesha ishavu, uzanesha umubabaro dayimoni ajya ashyira ku buzima bwacu. Satani umugambi afite ni ukugira ngo atwoherereze ibintu bigwanya umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Tukimara kumenya iki kintu bisabwa ngo twihangane tuzanesha, kuko nyuma yo kunesha hari ikintu Imana izaduha. Ikintu cya mbere ni uko Imana izaduha kujya ku mbuto z'ubugingo ziri muri paradizo y'Imana. Bivuga ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Wabyemera wabipinga, ndakubwiza ukuri ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Rero Imana yabivuzeho neza, iravuga ngo unesha nzamuha kujya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Imana ntiguhe kunesha. Oya, Imana ntiguhe kunesha. Uzi ko hari igihe ugira inshuti mbi, inshuti mbi zikakwangisha bene wanyu, inshuti mbi zikakwangisha umuryango wawe. Ibi rero bituruka kuri karande, kuko uko umuntu abayeho afite ba sogokuruza be. Rero hari igihe dusanga ba sogokuruza bacu baragiye bakorera imbaraga mbi za Satani. Noneho Satani bamara gupfa agashaka ukuntu abiduha. Twebwe ibibazo dufite muri iyi minsi ni uko tuba turi mu mbaraga z'Imana turwana n'imyuka mibi ba sogokuruza bacu bagiye bakorera. Niyo mpamvu bisaba ngo twige gusenga mu buryo bwose bushoboka. Dusenge amasengesho agera ku Mana, kugira ngo Imana ishyire igikuta ku buzima bwacu, gihagarika imyuka mibi ituruka kuri Satani, ariko yakorewe na bene wacu, na ba data bacu, na ba sogokuruza bacu. Izi mbaraga aba ari mbi, ziba zishaka kugira ngo zize zitware buri kimwe cyose wagezeho. Ariko bitewe y'uko wizeye Imana, bitewe y'uko wasenze Imana, bitewe y'uko wumvishe imbaraga z'Imana, Imana uyu munsi iguhaye imbaraga zo kunesha. Uyu munsi iguhaye imbaraga zidasanzwe. Uyu munsi iguhaye impinduka. Uyu munsi iguhaye ubuzima. Uyu munsi iguhaye kubaho. Ndagira ngo nkubwire y'uko Imana ishubije ibyifuzo byawe. Imana yirengagije ibyaha wakoze. Imana yirengagije amafuti wakoze. Imana yirengagije yuko wayiteye umugongo. Imana yirengagije yuko utanumva neza. Ikubwira gukizwa, yakubwira gukata iburyo ugakata ibumoso. Ibyo byose Imana irabyirengagije. Irashaka kuguha kunesha. Iguhaye kunesha nonaha. Avuga ngo nonaha. Ikintu usabwa rero, ikintu usabwa kugira ngo uneshe, ihane. Vuga ngo Mwami Yesu, menye neza ko umpaye imbabazi. Niyo mpamvu mfashe iki cyemezo cy'uko ntazongera gukora ibyaha. Ndashaka kwakira Yesu ambera umwami n'umukiza wanjye. Ndashaka ko amateka y'ubuzima bwanjye ahinduka nonaha. Ndashaka ko ubwami bw'Imana butura muri njye. Ndashaka ko Yesu aba muri njye. Ndashaka ko imbabazi z'Imana ziba muri njye. Ndashaka ko kwera kw'Imana kuba muri njye. Ndashaka ko icyubahiro cyawe kiza muri njye.
ndabisabye ndizeye ko ubishoboye, amen. Ndagira ngo mbabwire ikintu dukwiye gukora. Tumaze kugira abadiyakoni bagera muri 14, ni abantu bagiye bakora subscribe. Nawe ushobora kuba umwe muri bo ugakora subscribe kuri YouTube channel, cyangwa ukajya kuri TikTok ugakora follow. Hari ahantu mu nguni gutya ugenda ugakanda hari akamenyetso ko guteranya, kugira ngo ujye wumva ibiganiro byacu. Nurangiza nk'umurimo w'abadiyakoni dukwiye gukora ni ukwereka mugenzi wawe ukamubwira ati hano hari ikiganiro kiri kumfasha, ikiganiro kivuga Imana. Kandi abantu twumva ibi biganiro ndababwiza ukuri ko Imana mu mwaka umwe, bitarenze umwaka umwe, muraza kubona impinduka, kuko twebwe ikintu twemera ni ugusenga amasengesho aho turi hose, tukaba mu buzima bwo gusenga. Aho tugenda hose tukaba turi mu buzima bwo gusenga. Rero mwakira ijambo ry'Imana, reka tujye mu kazi, mukore akazi mubishaka, ntimukagire ubunebwe. Umuntu w'umurokore agomba gukora, ntagomba gucika intege, niwe muntu ugomba gukora akavunika. Mwakire ijambo ry'Imana kandi Imana igaha umugisha. Mujye muduha ibitekerezo, mutubwire ibyifuzo, tubisengere, mujye mubitubwira muri komenti. Murakoze.